ntangira kubura imyambaro shima abantu b'abadamu umudamu wese uzanyumva kuri icano ndamusuhuje ikintu cyatumye mbikunda ni bya bintu nahungaga bimwe byanigaga nyimara kwakira Yesu rero ambwira ati ese ibintu twakoresheje uzabyishyura navuga ati yewe atereka ejo nzase saa sita wo yuza so yawe ntabwo ariho imana iri nkimara kubona badakoze mu mufuka twageze nyabona igitanda nta gitanda najyamaga ku misambi na nyaruguru ahantu mu murenge wa Nyabimata ahantu kuradenya abantu bahazi bazanyumva bambona bazamenya aho mvuka ndi umuntu wagiriwe neza n'Imana mvuka ku mugabo wari ufite umugoro 95 radio rwandizi wacu hapfuye abantu bakurikira kugira ibintu birara binyirukaho washirira uvuga ko bizakurinda bashoka ko uko ariho bazakomera ariko bamaze gupfa byangezeho ingaruka bakurambere biwanyu barabatwaye bakajya banyigisha ukuntu nzajya ngirane nzajya ndaguza nkaterekera Serekano njye rwikaze dukurikiranye kuri Vumasi TV show muri kumwe na nyashyo rwandu rwanya rwakazamura igisho cy'andara afite mutondo sasa nabwira samatara gake cyangwa samundi cyari kuri Vumasi TV show wirebere byinshi bitandukanye tuba twagutegura uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito ndagusaba gukora subscribe kuri Vumasi TV show n'imbutare wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane nashoboka uyu mwaka rero nko kuri kubibona turi gukora cyane kugira ngo tuwusoze tumeze neza dushima Imana Yesu ndetse n'abantu benshi cyane turagusaba kuba uri kumwe na twe rero mu bihe byose tugiye gucamo cyangwa se mu bihe byose turi gucamo uyu mwaka rero cyangwa se kuri Noheli na Bonano ukeneye gusohokera ahantu heza haba kuri Marriott Serena ndetse no kugisenye ariko ntago wava udafasha gafoto kurwibutso ntago uzaje gufata gafoto kurwibutso ujyane butushe cyangwa se ujyane za telefone za kera za Motorola igisubizo rero ushaka kwibaza ngo ni ikiye igisubizo nta kindi ni Yesu Shop ni Yesu Shop ni shop nziza cyane gufitiye telefone za moko yose iPhone Samsung Tecno ndetse na Nokia tugufitiye ubwoko butandukanye ushobora kwasanga okazio cyangwa se inshyashya ushobora kwibaza ngo dukorera Nyabugogo hariya mu mashyira hamwe ushobora kwagera tukaguhereza telefone wifuza ijyanye n'ubushobozi bwawe bwose ikiza cyacu iyo tuguhaye telefone yacu waba utwaye nshyashya se cyangwa yakoze cyangwa se yizo twita okazio tuguhereza garante y'igihe runaka ukagenda ugatestinga telefone yawe wasanga idakora neza ukagaruka tukagira ute tukaguhindurira ikindi cy'akarusho none tubafitiye aribyo ni kubabwira ngo tukugerageza kubaryoshya kugira ngo mwinjire mu mwaka 2024 mumeze neza ushobora kuba utunze tekino aka kanya ariko ukeneye Samsung ukaba wibaza ahantu ushobora kuzayikura ni Yesu Shop ibyo ngibyo twabigize iki twabigize indahiro ko tuzagufata tukaguhereza Samsung mu gihe warutunze tekino ushobora kuba utunze Samsung ukeneye iPhone nabyo turaguhindurira tukaguhereza nimba uri udukomera ukadukomera cyangwa se twebwe tukagira 900 numunani 508 ukabasha kwitwarira telefone nziza cyane uyu munsi rero urabona umuntu kuri screen zawe bamwe baramuzi ariko nk'abantu batangiye kudukurikirana uyu munsi ntago bamuzi mu byukuri akeneye kubibwira akababwira icyo akora n'icyaje kutubwira ahangaha reka dutangire tumuhereza ikaze papa bimeze bite ni sawa umeze neza turaho witeguye neho na bonano uti kuri noheli tuzabyina Nitegeye Noheli neza buriya rero ikintu nagukundiye ugira murare ufite murare kabisa mba mbibona ngiye ufite murare nyinshi cyane ndetse so rero hari abantu batakuzi hari abantu batangiye kudukurikirana wenda uyu munsi batabashije kureba ibiganiro byacu byashize ndagira ngo utangire ubibwira ubabwire uwo uri we ndetse n'ibyo ukora unadutangirize ikiganiro muri bwa buryo bwacu bwiza cyane bwo gutangira dusenga yego nitwa Mazimpaka Patrick yego ndi umugabo nkunda Imana n'abantu amena nkunda gusenga rero nkunda n'imirimo yayo yego mana nziza mana y'urukundo mana igira neza mana ivuga bikaba nkuko twakubwiye mu gihe cyatambutse yuko nyiringabe imana uha umugisha umuntu umva ikiganiro tuganiriye nyiringabe imana n'uyu munsi umuntu w'ibudutega amatwi umuha umugisha uwiteka nyiringabe imana umwe kukizirika ku nkingi y'umutima rero bibaye ngombwa yuko mbaganiriza ku bamya bw'ubuzima bwanjye undinde kwihimbaza undinde kugamanya cyangwa kongera ahubwo
kubivuga uko biri urakoze kubikoze nyiringabimana buzagira aho buhindura abantu bari barushye nkanje buzagira aho buhindura abantu babonaga nta cyerekezo nkanje mana yanjye abantu bagenzi banje umana simbivuze kwimenye ndahubwo mbivugiye kugira ngo ubereke ineza we no gukomera kwawe urakoze kubikoze amen amen yego ubushize kwa twaganiriye ku bintu byinshi bitandukanye kize kwa twaganiriye ku bintu byinshi bitandukanye uyu munsi rero twifuje kuganira cyangwa se twifuje kudusangiza ku buhamya bwawe buri ubuhamya ni bwiza kuko ikiza cy'ubuhamya ubuhamya hari abo bufashe yego hari abantu babananiwe babona bari mu bintu bitari byiza cyangwa se bari mu bihe bibi ubuhamya rero burabafasha cyane ijana ku ijana ni karibu duhereze ubuhamya bwawe rwose murakoze cyane nitwa Mazimpaka Patrick yego ndi umugabo nkuko nabibabwiye ariko nabaye umugabo bingoye mvuka mu karere ka Nyaruguru ahantu mu murenge wa Nyabimata ahantu kuradenya abantu bahazi bazanyumva bambona bazamenya aho mvuka ndi umuntu wagiriwe neza n'Imana mvuka ku mugabo wari ufite umugore umwe arapfa wa kabiri niwe mama nkaba mama wanjye yashatse abagabo barenze umunani ubu sinza hano hose yagiye abyara yo ntambuka nize yuko ndi buhure na mushiki wanjye cyangwa na mukuru wanjye ariko dushimye Imana mu mujyango wanjye bararaguzaga baraterekeraga turi mu bantu iwacu bamwe bigeze bapfa 95 radio rwandizi wacu hapfuye abantu bakurikiranye mu mujyango wacu twajya dutabazana akavuga ngo impfu zo kwaruna kanazo turazihaze ngira ikibazo mama wanjye abo umusazi ndi umwana mutoya none muri kwa kuba umusazi naje kugira ikibazo tukajya tugendana 95 nyuma ariko nkaza kugira ibintu birara binyirukaho wancumbikira mu nzu ukajya kumva mpebe bye nk'iyene bakanyirukana ninjoro nkaburaho ndara ndibuka umunsi umwe nabonye Imana Yesaya aravuga ngo ku ngoma y'umwami Hoseya nabonye Imana bivuze ngo hari igihe umuntu ajya abona Imana akayibona imurengera noneho muri icyo kibazo cyo kuvuka mu muryango mubi aho ndaye bugacya bakanyirukana ndibuka nishwe n'umubabaro bakajyambaza ngo witwa ndesha aho nabaga ngiye gucumika nkababwira ngo nitwa nzapfurundi irindi rusigaje iki ibaza ayo mazina ntari Kristo nirimo nari pagani nahoraga mbabaye nari umunyamarira ariko nshima Yesu wampaye guseka niyo mpamvu mubona ndi kubivuga niyo mpamvu mubona ndi kubikora ihanganira huri ihangane mu ntambara uri kurwana Yesu ni umwami kandi arakiza simbivuze ngo wowe musilamu ngo wowe utamwizera ngo mukubwire ni byiza yuko umumenya ariko sinje kugira gute kumuguhamiriza ariko Yesu ni umwami nimba ndangije ndibuka umunsi umwe 98 mama aratujyana tuvana mu karere ka Nyaruguru n'amaguru turagenda tugira mu mujyi wa Nyanza ubwo mama ari umusazi atugenda tumugendaho noneho igihe kimwe kigeze turangije umuntu aramamagara ngo mwawe waje nkajya kukugurira ibidiya ndagenda ngiye kugura ibidiya nje mbura mama sanga mama imodoka iramujyanye mpereraho ndi umwana mutoya ariko Yesu ajya atarura abantu be bibiri irambwira ngo Mose igihe kimwe ngo bigeze bamubohera kato mu kumubohera kato yarahishwe n'umuryango w'ababyeyi be baramubona kuko yari umwana mwiza bivuze ngo icyo uzaba cy'abantu barakireba nuko batabasha kukikugezaho ngo barangije bamuhisha mu kato ngo igihe kigeze ibaza uyu mwana kurira bo aririra mu kato ntiyabashaga amarira ntiyasohokaga ngo igihe kimwe bamujugunya mu mazi ngo ariko ngo Imana yohereza umukobwa wa Farawo kujya kogerayo ikimara kumwohereza uwo mwana baramurohora bamenye ko ari umwegiputa ari umwisiraheli bivuze iki abantu bazakumenya uwiteka n'aba yakumenyekanishije bakimara kubona aho ngaho umukobwa wakoreraga umuntu umwe wari umuyobozi ukomeye sinshatse kumuvuga aragije araza bamubwira amateka y'uwo mwana aranjyana mu kunjyaniwe mba mu buzima bwiza mba mu buzima ngira ikibazo rero umuyobozi baza aza kuva ku buyobozi akiva ku buyobozi
barangije yari yaranyemere kujya kwiga mu ishuri barangije umugore wati ntabwo ugomba kujya kwiga ahubwo ugomba kujya kuragira ndagira inka zabo ndi mu myaka 8-9 inka ndaziragira nkajya ndagira mbese numva na cyerekezo ariko nkibuka nkumva nagenda naba ndagiye mu gihe cyo kwiheba numva ijwi riraje nkaririmba nkumva aririmba hari indirimbo yari yadutse ngo ayiwanyanja we watuje nkiyambukira nkaririmba iyo ndirimbo nkumva iramfashe nabizi ariko Yesu agira imbabazi umunsi umwe ndangije nda muri kwa kuririmba igihe kiza kugira amaze kuba umusore ndavuga ngo sinakomeza kubahanga nakoreraga ubuntu naragiriraga ubuntu sinakomeza kubanga niko bya bintu by'iwacu biza binshaka barabishumurizaga ngo nibize mbiyobore sinarinze kubiyobora bivuze ngo babyeyi muciririwe ibigirwa mana ntabwo mbizi birashoboka kwa biciriri uvuga ko bizaguha amafaranga birashoboka kwa biciriri uvuga ko bizakurinda birashoboka ko uwabiciriri ufite indi ntego ariko ndagira ngo nkubwire uri urazanira kaga mu mujyango wawe ejo gatoya abawe bazasara ku musozi abawe bazahura n'ibibazo bitandukanye bivuze ngo icyaba cyiza nuko wa kwizera so nk'umwami n'umukiza iwacu bari barabikirire bumva yuko ari bo bazakomera ariko bamaze gupfa byangezeho ingaruka ndagenda mbinzererezi ndibuka umunsi umwe nigeze njye ahantu muri ke umuntu warambwira byajya biniga ndi mwenza kumenya mama wacu aba nza kujyayo maze kujyayo mama wacu arambwira ati rero nukureba w'umujyana njyana mu bapfumu mfite imyaka 13 barambwira ati abakurambere b'iwanyu barabatwaye bakajya banyigisha ukuntu nzajya ngirane nzajya ndaguza nkaterekera ibyo ngibyo hashimwe Yesu ndabinginze mwe muri kunyumva ntabwo nzaho muri ntabwo nzi ibyo muri gukora ariko ni mwiza rese umwami n'umukiza azabakiza noneho mu kandi kanya mu gihe banyigishije kuterekera bari barambwiye ngo ninjya ngura inzoga nari umwana muto nkajya kugura ikigage cyangwa urwagwa nkavuga amazina y'abasogokuru y'abanyogokuru bari barambwiye ubwo twaba turi gusangira utasenze ugasangira n'ibyo bizimu ariko ashimwe Yesu bivuze iki sengera ibyo kujya kuko ntuzi ibyo uri kujya ndangije mu kandi kanya igihe kigeze barambwira ati rero kugira ngo bijye bireka kukuniga nuko uzajya uraza imiti mu mifuka barayima ariko nabwo bikaniga ni amahoro y'umunyabyaha niko Yesu avuga muri Yesu niho haboneka amahoro niho haboneka ubuzima ndangije mu gihe gitoye ya miti nayo biranga undi araza arambwira ati rero kugira ngo bizagende nuko uzashaka ishapure imwicana ishapure nkajya nyirarana mu izosi nabwo bikaza bikaniga hashimwe Yesu watsinda isoko ryo kuturengera bikimara kuniga ndangije mu gihe gitoya mbona birangoye noneho mu ndibuka ndi kwihuta ubuhamya bwanjye nzabuha ibice ndi kwihuta hari aho nagiye mva muri ka kazi ko kuragira inka noneho njya gukora akazi k'ubuyede mu kazi k'ubuyede niga kunkura umugi niga gusambana niga ibibi byinshi ariko nyimara kubyiga ndavugana n'iki ndavugana namwe mwa basore mwe ndavugana namwe mwa rubyiruko mwe mwanga kwiga mukajya mu biyobyabwenge nta cyiza cyabyo numva yuko kunkura umugi ari byo byiza numva yuko kunywa isigara ari byo byiza numva yuko gusambana ari byo byiza ariko mu ijuru hari Imana ishoboye byose bikuramwo ndirangije na mburagura umugi numvaga nta mahoro mfite nari ntuye hariya mu nzove giti kinyoni rimwe polisi iradufata ari kuri noheri dusanzana mu migano turi kunywa itabi ndangije tugeze muri feruje icyo gihe twari dutwawe n'abakorodofesi na polisi turangije nasimbutse panda gare ndagenda ariko ashimwe Yesu icyo gihe ntiyatumye bandasa ashimwe Yesu ari ndangije muri icyo gihe muri ubwo buzima na Yesu nari mfite nabonaga nta cyerekezo cy'ubuzima nza gukorana n'umuntu w'umunyamugisha ndakwinginze bera umugisha mugenzi wawe muri biro urimo ntabwo nza uzanyumvura ibera mugenzi wawe muri kumwe umugisha aho wicaye bera mugenzi wawe umugisha mu kazi kawe abanyarwanda tukwiriye kujya dufashanya fasha abandi nakorera nari ndi kumwe n'umufundero turi kubaka arangije ambwira ati nyamara mu rusengero Yesu yagukiza akagukura muri ibyo bintu urimo
ndangije nawe gato ni mwe byanyu byabarokore mwirirwa mubeshya ngo murahanura murarondora ubuse umuntu wankiza umubabaro ufite nuwuhe umuntu wankiza agahinda afite nurakaye kurara ntasinzire nigwa nibintu kurara numva induru kurara nabuza amahoro nagiraga nimugoroba nkumva ubwo baburanyije bivuze ngo abantu bafite imitwari igize ikomeye ariko ndagira ngo mubwire wowe wikumva yuko birangiye nubwo ubona nama ufitari Yesu tanga amahoro ndakwinginze nucika intege ndangije ndamubwira ati giye nzaza nifite urumogi rwanjye ndebe ko bamfata noneho mukuza ngira umwaka usanga iki mbura amafaranga yo kujya kurugura njyayo ariko kuko buriya Patrick ndinda ijambo navuze ngo turira mbwira ibintu byinshi noneho ndavuga ati ni wa mumbwiye ariko nibaza ukuntu ko twajyanye agatenjira muri korari yabimubwiye ati ambwira ibizamba ambwira ukuntu Imana inkijije ibyo ngibyo ndangije noneho nkajya mpura na ba bantu twasangira urumogi ndabwira ati nyamara nakijijwe ati wayate barongeye baratekeye turanyweye ati none se kunywa ati nakijijwe ndababwira ati ariko sinzongera kurunywa ndahira rya jambo mbona uwiteka aramfashe rya jambo ndeka koko kunywa rwa rumogi kuva icyo gihe rero natangiye kwinjira mu gakiza ninjiye mu gakiza mbona Yesu aranyijije bya bindi byandwanyaga Imana impa mwuka wera mabwa kutegeka abazimu ubu nanjye ndi umwe mu bantu birukana abadayimoni sinje kubiha kubyirataho mfite ibihamya hari Yesu wabimpaye ibyo ngibyo narabibonye bimwe byanyirukasaga nahawe ubushobozi bwo kubyirukasa Amen. Ndangije rero igihe kiragera nguma muri ka kazi k'ubuyede none ndakizwa muri kwa gukizwa nakijijwe mu gakiza shuti yanjye ushaka kukazamo ndabikubwiza ukuri abantu bomo inguma bazica hejuru ni nayo mpamvu tubuza abakirisitu bibiri irambwango iki ngo umuntu yakagize kwinzara kungana kabuto ka sinapi wabwira umusozi ngo wamusozi kurwaho mu ruse mu Rwanda dufite abantu bageze muri miliyoni zingahe basenga Imana ariko tukabona ibintu nibihinduka impamvu twubakiye ku kinyoma ariko nje kukubwira ukuri gukiza iyo uje muri Yesu ntibivuze yuko uje mu buzima bwiza bivuze ngo ubutangiye intambara yo gukurikira Kristo mu gutangira intambara umuryango wawe urakwanga mu gutangira intambara mu buzima buranga hari igihe wabaga ufite amapana wayakuraga mu manyanga ntibigikunda hari igihe wabaga mu mazu wayahuguzaga ntibiba bigikunze ubwo rero ura n'ikintu bita ubukene nanjye nawe n'ubukene rero ntangira kubura imyambaro shima abantu b'abadamu umudamu wese uzanyumva kuri icano ndamusuhuje abadamu bangire neza abamama panaro yabo na ya mipira yabo y'amabruze narayambaye mvuga imana mbona imana irandengeye ngira ikibazo rero cyo kubura ibyo kujya ngira ikibazo cyo kuyambara ubusa ariko nkajya senga cyane abandi bakambwira ati ariko Padrige warenze umusaraba mbigumamo impamvu yatumye mbigumamo na n'uyu munsi nkibirimo ntabwo ari uko nari mbikunze cyane nduguya ntabwo nari mbikunze cyane shuti yanjye ahubwo ikintu cyatumye mbikunda ni bya bintu nahungaga bimwe byanigaga nyimara kwakira Yesu rero nabonaga ibintu byose najya guca inyuma nkavuga ati Yesu tibya bindi biri bugaruke nguma mu gakiza impamvu rero uri kukajya nkuka kavamwe nuko ntacyo uhunga abafite ibyo bahunga mureke tuvuge Imana nzima ndangije na nkagumamwo mu kukagumamwo nari umwana w'imfubyi singira mama singira data muri kwa kutagira mama igihe kiregera rero ndakura mu gukura abamwe gutekereza gushaka ntekereje gushaka na ariko umunsi mwiza nibuka nuwo nakwemereyeho mbese iyo ndirimbo nawe uyumve sinyiririmbye yose ariko ndagira ngo nkumvishe ndangije ndakizwa ngera mu gihe rero cyo gushaka najya gutareta umukobwa ati wapidi wowe hati umuntu utanagira n'ipantaro yose ubwo wazantunga baranyanga nabenzwe n'abakobwa benshi ariko shima Yesu shimira umudamu wankunze bita mukakarisa Judite niwe wankunze ndi umwe mu bari indobo nyinshi yarankunze noneho ndangije muri iyo minsi mu gutereta biranga ariko Imana icyo yavuze yambwira ngo mwana wanjye uzashaka umugore w'icyangugu nibaza nzajya icyangugu ne bizagenda gute ariko inzira z'Imana zirenga ibihumbi wikwirukasa umugambi w'Imana ariko umugambi w'Imana uzugusanga icyo nkunda umugambi w'Imana uzugusanga
igisubizo kiza kigusanga nkuko ikibazo kiza kigusanga iyicarire guma hamwe egera imana yawe ndangije mugiye rero umugutereta ngira amahirwe mbo nunkunda mukunkunda ndangije tuba tugiye iwabo mu gufata irembo mbwira abasaza bo ku rusengero iwacu nabwo atese mwazaje mukajya kumfatira irembo atese patri ko tukuzi nibyo kujya ntabyo ugira banze kujya kumfatira irembo ngo ntazabakoze isoni banga kujya ntoragura umugabo mu nzira umugabo tujyana ndavuga ati waje ukajya kuntangira inkwa ariko se yo mwana we nayivugaga nari nyifite kwizera Kristo nibyo bidushoboza kunesha satani imyambi ya mubi ajya turasa kwizera no kumenya neza udashidikanya ku byo wizeye Imana ibyo wizeye bizasohora ndangije umunsi umwe mu gihe cyo kujya gutanga inkwano mbona giki wabicyangugu barambaza tese umukobwa wacu zamukwa angahe ndavuga ati rero njye nta mafaranga afite ndi umwana w'imfubyi ariko munyemere nazabaha ibihumbi ijana ati umukobwa wize umukobwa w'umutayeri akobwa ibihumbi ijana bari bamubwiye ati uriya muhungu ni ntuze nta kiya azakumarira niki shima imana ko ufite icyo mumariye arangije baravuga ati wapi barangije barambwira ati noneho rero tubwira ayo ushaka ati tubwira ayo uzaduha tuzaduha igitano umwiyambikire ndavuga ati oya ati ni musaba y'umushaka kuko navuganaga n'Imana banca ibihumbi magana abiri bakemera konca ibihumbi magana abiri Imana yambwiye ati mwana wanjye nzayaguha Imana iravuga nshuti yanjye nubwo utarayumva Imana yavuga nubwo utarayibona ariko ushingiye kubyubona ushingiye ku mvugo yayo Imana iravuga uhereye mu byahishuwe uhereye mu itanye ukajya mu byahishuwe Imana iravuga arangije mu gihe rero bavuze twumvikana ko nzabashyira inkwano kuri zirindwi zo kwa cumi na kumwe kuri za zirindwi ebyiri ziragera eshatu nta n'igiceri enye ziragera eshanu nta n'igiceri esheshatu bigeze nimugoroba ngiye kumva numva muramu wanjye aratuye ku gisozi aramubudurira arampamagara atese patri tuzazana inkwano gihe ki ndavuga atese waretse nkazazizana ubutaha arangije arambwira atese ibintu twakoresheje uzabyishyura ndavuga ati yewe atereka ejo nzaze saa sita woye uzaze saa cyenda bivuze ngo hari imbaraga z'imana nari nagiye gusengera ahantu bita ibyumba mpanurirwa n'abamama banini numva ko bari bukore mu mufuka bakandemera bivuze ngo aho ushingikirije amaso yawe ntabwo ariho Imana iri nkimara kubona badakoze mu mufuka twageze Nyabugogo baravuga ati Imana igendane nawe atariko Imana izaguha inkwano kuri zirindwi iwacu hari igaburo ku rusengero ndangije ndavuga ati rero ntabwo nge ndijyaho numvaga ndi bucika umukobwa nkacika n'umuryango n'urusengero ariko Imana uko twibwira yose ko yibwe Aleluya. Amen. Uko twibwira siko Imana yibwira. Turangije muri kwa gutangeza hano mu nzove mpura n'umwana w'umukobwa Imana yakoresheje. Umukobwa aba nkubisa ibihumbi mirongo irindwi na bitanu akimara kubinkubita naragize se ni ukubonekerwa ijwi rikambwira ati jya kwa runaka umwaka mirongo itatu jya kwa runaka umwaka ya nane ndagenda nkababwira ngo nimumpe amafaranga ngiye gukoshya ko ndi umuhungu wabo ndagenda ndakwa mu bantu bakoze ubukwe bwiza butangaje benshi nakoze ubukwe mu kugira ngo rero mbone igitanda nta gitanda naryamagaho naryamaga ku misambi nayo nibohe nibigeze mboha umusambi w'amashara umumama bita mama w'Imana Imana umugisha umudakoni mu nzovu iwacu aje abonye ibintu ndimwe arambwira ati yewe ngwino njye kuguha ikirago ampa ikirago nkajya nkisasira nkakiyorosa ihangane wowe uri mu buzima ubona bukomeye hari Imana noneho mu gihe rero iwabo ubw'umukobwa icyangugu barambwiraga ati ntabwo bajya basasira umukwe ntibazaho nzakura amatera numvaga yuko iyo wakoye batahana amatera ndavuga ati ubwo birancana iyo kubona mbona umudamu wanjye yaje ikiruhura asanga yageretse matera nziza nini arangije ndavuga ati umva ati ngwino njye kukwereka ahantu tugura amatera se nari mpazi nari nzi se matera sibwo bwa mbere nari ngiye kuyiryamaho ariko hashimwe Yesu ugira imbabazi wa wundi avuga ati oya njyana umukiriya turemera ko ngo ibihumbi mirongo itandatu bari bavuganye igihibiri ati ndabyemeye yemera ibihumbi mirongo itandatu matera ndayijyana undi nawe ari umumama nari narasengeye hariya ku muhima
arangije imuteza umugisha muri ako kanya imuteza no kwanga igitanda cye ngo arashaka icyaribuye ampa igitanda arambwira ati icyo gitanda ndamubwira ati tugomba kukigura hashimwe Yesu icyo gitanda tugomba kukigura arangije ambaza ati ese urampa ngahe ndamubwira ati ufite ibihumbi makumyabiri nyimara kumbwira ati ufite ibihumbi makumyabiri ati makumyabiri sagura igitanda nimba yaratekereje ati umuntu wasengeye ibintu bigakunda hari yakongera akansengerera inyica arangije ambwira ati ngwino twumvikane nyimara kuhagera naragiye igitanda ndamubwira ati makumyabiri rero sinakigeza mu nzove nkikoreye ati ikimoto kigitwara n'ibihumbi bitanu ubwo mu wa cumi na bitanu arangije antwereramwo ibiro mirongo itanu by'ibiraya antwerera litiro eshanu z'amavuta cya gitanda nakiboneye ubuntu mu kugira ngo mbone imyenda y'ubuku wazanye ishati se wazanye ipantaro wazanye ipantaro se wazanye ikoti kizima nuko byabaye ibisa mbona imana mu gukoresha inama y'ubukwe nabonye imana nakoresheje inama nkoresha abo twasengana tugira amahirwe tubona kavatiri na kato igeretse rimwe tukimara kuyibona barangije ariko kumbi narahamagaraga ngo ufite ubukwe naguhamagara nawe ugahamagara undi ati Patrick afite ubukwe ati tuzasabira ku gisozi kandi bazitegera nagiye kubona mbura amamodoka atandatu araparitse kuri sikoro niho nari ntuye nibaza irimbayeho biranyobora hari harimo amakamera ibyo bakamera sinzi wabikamera naho yagiye ariko ubukwe nagiye muri uyu mujyi wa Kigali bari ku nkamera amen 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 Imana igirinda yumva gutaka ko batagira shinge na rugero Imana nyumvise ndi mfubye irandengera ndangije muri ako kanya ubwo ngubwo nkora ubukwe mu gihe nkoze ubukwe ndicara muri kwa gukora ubukwe rero nkubitana n'ikintu bita ubukene njya mu kazi muri sikoro nkajya njya gutera ibiraka ngiye gutera ibiraka Imana ati wapi ntabwo ari aha ngo ushaka hari igihe Imana igiye kubuza ahantu ukanga kumva Imana mu gihe nanze navuga ati ese ubu nareka akazi byagenda gute mu gihe nanze kubireka abo twari turi kumwe bose barabirukana nanjye baranyirukana bakimara kunyirukana bukeye basubiye bahise babasinyisha kontara nge rero ncika mu ruganda ndavuga ati reka njye kwikorera amandazi yenda n'inkora amandazi biri bukunde biri bugire umumaro mu gukora amandazi ndagenda ndacuruza nk'uko abandi bayacuruza ngeze ku kiraro cy'abasirikare hano mu gasikata hari umusazi wambaraga ibiringiti umuntu uzanyumva muzi uwo rwose ni igihamya yanteye amabuye aravuga ngo pungo genda gukorera imana ngo ntabwo imana yawe ariyo gucuruza amandazi hera mayibobo ngenda njya gukorera Imana inzu yarananiye kuyishyura ibihumbi bitanu ndagenda nimukira mu nzu ibihumbi makumyabiri na bitanu mbona birakunda mbona abana barariye mbona umugore arariye umudamu abanza kubyakira biramugora ariko mu kanya gatoya mbona abana bijya kwanga nkabona Yesu arabikoze ikindi cya gatatu njya kubona nkabona abana barambaye barishyurirwa ishuri mituweli bivuze ngo muri ubu buzima harimo amahirwe ndangije mu gukora gukorera Imana navugiye Imana Imana yambwiye ati mwana wanjye nzakugendesha ibihugu nzakwicazanya n'abakomeye ya mashuri kumwe ntirirwaga ntigeze niga ubu nicana n'abanyamashuri nkababwira Imana ubu njya mbwiriza ibiterane ibyo ari byo byose umpamagaye ndaza nkabwiriza kandi amashuri nize ni make bivuze ngo impano y'Imana iri mu mutwe wanjye niho Uwiteka yishyize nabonye gukomera kw'Imana nabonye Imana yigisha mu bigerageza Imana ikabikura mu muntu ndibuka rero reka nkubwira kandi kantu ngiye kukabwira cyane cyane abantu bafite abakozi bo mu rugo ndakwinginze nshuti yanjye kuba umu waragira ubuntu ukamubona akaba akubereye umuja n'umugaragu ntabwo ari uko yahisemo ubuzima ndibuka nigeze njyana ikibeho barangije umugabo w'urwo rugo yari umusirikare ajya Darifuru nibwo ingabo z'u Rwanda zajyaga muri Darifuru bwa mbere avuyeyo agura kawunga nari umuntu utarabona kawunga najyaga ibigori bishesheje abantu b'inyaruguru murabizi nibwo bayitetse bakimara kuyiteka barayiteka ajya bakama ibijumba bakimara kumpa ibijumba noneho ngo akana gatoya kabo kanzanira gato njyaho nyimara kujyaho numva kawungira ryoshye mbabazwa n'ukuntu batayimpayeho naramanutse njyana bita kwa Yesu nyirimpuhwe hari ishusho ya Yesu nini nyipfukama iruhande reka nkubwire nshuti yanjye ntuzigere usuzugura kwizera k'umuntu ahubwo ni kuba kudahuye n'ukwawe nyemerera umworohere nawe akorohere mu kwizera kwawe hari abantu bavuga ngo bikira Mariya ntabaho njye nabonye gukomera kwe
nawe numvise imbaragaze ndi umwade pera ariko sinya mpakana imbaragaze ndibuka nicaye mu gishitsi ndikurira nongiye kugaruka muri bimwe ba mama wacu banyigishe guterekera mbona biranze niga gusenga uko papa yajyaga asenga ngo Yesu mu karisitiya utubabare amasengesho yo mu kiliziya ntabwo nari inyazi biranga numbaza ukuntu ubwenge bwanjye bwagize bwahindukiye ngiye kubona mbona umuntu w'umugore ampagaze imbere ufite mbese wambaye ibishura nka bimwe bya bikiramariya sinje kuvuga ko nabonekeye ndavuga ibyambayeho nyimara kubona ampagaze imbere yarambwiye ngo mwana wanjye wibabazwa n'uko utareka ngo uzajya akawungu yijye uyihage uzajya umuceri ujye uwuhage n'ikimenyimenyi nzagutuza muri Kigali nibwo bwa mbere ni numvise iryo jwi yararirinze koko muri Kigali naje kuhatura ye hari byinshi nabwiwe ntarabona ariko ibimenyetso birahari shatse kukubwira iki uyu mumabuja yanyimye kawunganye mu muceri birashoboka pe ariko shima imana iragabura uwo muceri narawuri shatse kubwira iki babyeyi nimukoresha abakozi ariko mukoreshe nk'abantu mujye ibyo bariye kuko ejo nabo bazahinduka ejo bazaba abandi bane ejo bazakora ibiruta ibyo mwakoze ejo bazaba bikirenga shatse kukubwira iki iringira imana ariko wubahe na mugenzi wawe amena ndrangije numva Yesu nkorera Yesu nkunda Yesu ariko ndumva ubu buhamya nabugarukiriza nzababwira ukuntu Imana yigeze inyereka gukomera kwayo ingira uwo ndiwe nzababwira ubutahaho ngeze nzababwira aho ndi kugana nzababwira icyifuzo n'icyerekezo ndimo amen amen abantu bajya bavuga ngo burya ngo ijoro ribaruwa riraye yego wakubona uri kugenda ubu ngubu cyangwa se uri mu buzima urimo ubu ngubu ntabwo ashobora gutekereza ahashize hawe ariko buriya njya nkunda kubwira abantu ngo nta muntu ujya ubaho kubw'impanuka umuntu wese aba ariho kubw'impamvu kandi nkanababwira ngo ubuzima uri gucamo none uyu munsi ni ubuhamya bwawe bw'ejo nta muntu rero ujya utanga ubuhamya atanyuzemo yego reka rero duhinire ahangaha nta bintu byinshi byo kuvuga nta bintu byinshi nibo kubaze sibyo ubuhamya buzakomeza tuzabuha ibice tap par tap fo kumenya ahantu wowe ubwawe twari tuduhiniye yego kambivuge gutyo ubutaha niho tuzakomereza nta byinshi nzakubariza rimwe nzandika mvuga ati ese byari bimeze gutya mu gice cya mbere watubwiye gutya cya kabiri tubwira gutya menya ahantu mpera nkubaza sibyo gusa nacyo nakubwira Imana ikomereze mu buntu bwayo kandi Imana yarakoze kuhaba ku bwawe ndetse no ku bwa famiye yawe biba bigoye ko umuntu ashobora kumva ko umuntu ashobora kwiha nk'umusozi guterera umusozi ariko abona atari buze kubasha gufata igitekerezo cyo kujya gusaba nta n'igiceri cy'ibuganda ufite yego abari Imana ni Imana ni Imana kandi yarakoze cyane kuba utarakoze bukokocoye nk'abo ubu ngubu oya ntabwo byabayeho rwose ntabwo byabayeho nzakubaza byinshi uzambaze nzagusubira reka duhinire ahangaha rero reka ngushimire murakoze cyane cyakoza ikintu nabwira abantu yego bari bankurikiye mumbabarire ibi biganiro mubikunde kandi mube bagenzi banyu mukande sabone mwiyaboneshe kuko tuzajya tubana kenshi kandi ikindi mutange ibitekerezo ibyo mwifuza kuzambaza nabyo mubishyire muri kometi nukuri tuzagaruka tubisubiza murakoze ndagira ngo usengere abarwayi rero dusoza neza by'umwihariko umurwayi ahantu hose ari apfukame cyangwa se apfuka amaso yiwe ubasengere ndetse n'abantu bafite ibibazo abo bantu bose babuze ibyo kurya ndetse no kwambara ababuze amafaranga y'ikode barahari umuntu wese Imana yakugira ngo imwiyereke ku rwe ruhande abo bantu bose ndagira ngo reka dusenge Imana amen twongeye kushimira iteka Mana nyiringabo turaguhimbaje kubw'imirimo n'ibitangaza ukora bibiliya irambwira ngo roho z'imitura mu mubiri muzima hari abarujwe n'imibiri bari mu bitaro bitandukanye uwiteka nyiringabo Imana tugutumye kuko ari we muganga wacu ni wowe mukuru w'abaganga tukweretse Mana yanjye abababaye nyiringabo